Yesu ashimwe bene data. Amen. Bari mu nzu y'Imana ndabasuhuje mu izina rya Yesu. Hanyuma bazakurikira ijambo ry'Imana kuri Yesu TV. Namwe ndabasuhuje mu izina rya Yesu. Tubisha Imana bane namwe mwese. Tujye mu ijambo ry'Imana. Uyu munsi tujye kuvuga ku magambo ajyanye n'ukuntu Yesu yasubiye mu ijuru. Ni umunsi ukomeye cyane. Kuko Yesu abantu bari bafite isura ye nk'umwana wavukiye ahantu hasuzuguritse umuvure w'inka, bamufata nk'umwana w'umubaji Yosefu, bamufata bamwe batagira kugira akantu ko kubona agaciro ke, bati ni umuhanuzi, abandi bakamubona mu bundi buryo butandukanye. Hanyuma ariko nk'uko mubizi byageze aho nyine baramufata baramubamba, hanyuma aza no gupfa nyine baramuhamba, ariko yaje kuzuka. Amaze kuzuka habayeho n'umunsi udasanzwe wo gusubira mu ijuru, kuko uko yaje mu isi ntabwo abantu bayibonye nk'uko nguko yasubiye mu ijuru. Aza mu isi bamenye amakuru y'uko hari umwana wavutse nk'abandi bose, ariko uburyo asubiye mu ijuru ni uburyo bugaragaza mu by'ukuri uwo ari we. Amina. Ariko bicyafashije abigishwa be kuko babanye nawe ariko bazi ko ari umuntu usanzwe, ariko hari ikintu banose, hari ikintu banditse. Uyu munsi tugiye kuganira ku magambo akomeye cyane, kugira isura ya Yesu nubwo yaba atarakwereka neza uwo ari we, ukamwemera uko mu kwizera ukamuha agaciro nubwo ugitegereje kuzabona ukundi guhishurwa kwe. Niko bidukwiye kubifata ibyo bintu. Reka nsabe rero umukozi w'Imana asome ijambo ry'Imana. Turasoma mu byakozwe n'intumwa igice cya mbere umurongo wa 11. Reka turasome mu izina rya Yesu. Baraza bati, yemwe bagabo b'i Galilaya, niki gitumye muhagaze mureba mu ijuru? Yesu ubakuwemo akazamurwa mu ijuru azaza atyo nk'uko mumubonye ajya mu ijuru. Twakira ijambo ry'Imana. Amen. Urakoze cyane gusoma ijambo ry'Imana, dusomeye neza Imana iguhe imigisha. Amen. Abamarayika baraza basanga intumwa za Yesu ziri kureba uko Yesu azamuwe. Abamarayika babwira intumwa za Yesu bati, ariko niki gitumye mureba mu ijuru? Ati nk'uko mubonye agenda, nk'uko mubonye azamurwa, nk'uko mubonye azamurwa akagera ku gicu, ati uko mumubonye ni nako azagaruka. Amina. Kuko n'ubundi Yesu nagaruka koko tuzamubona ku gicu, ntabwo tuzamubona hano ku isi. Ejo bundi bagiye kugaruka kugira ngo itorero rye, ntabwo azagera ku isi, tuzamubona ku gicu tumusangeyo. Amina. Kuko umukiza wacu azaza aturutse mu ijuru, tumubona ageze ku gicu ahagume tumusangeyo. Amina. Yesu ashimwe. Amina. Ni amagambo meza cyane. Ndashaka uyu munsi kuvuga ku magambo akomeye. Uko Yesu yajyanywe mu ijuru byose mushobora kubisoma, ariko nageze ihishurirwa uyu munsi nshingiye ku ntumwa za Yesu. Reka abe arizo mvuga ku ntumwa za Yesu, ukuntu zabanye nawe. Yesu ari umwigisha mwiza, ndetse batangiye no guhishurirwa ko ari umwana w'Imana. Petero yarabihamije ati uri Kristo umwana w'Imana, yarabihamije Petero rwose. Abigishwa ba Yesu bari bamaze kumenya Yesu koko yavuye mu ijuru ko ari umwana w'Imana, abo nta n'ikibazo bari bahafite. Ariko ndajya uyu munsi mvuga ku myumvire kuri Yesu, uko babonaga Yesu, uko imyumvire bari bafite kuri Yesu akibana nabo mu murimo w'Imana, uko bamubonaga
bamuhaga agaciro koko ariko ugasanga hari ikintu gishobora kuba kibuze kuko impamvu nuvuga ko ikintu cyabaga kibuze ni nk'aho Petero yigeze kubaza Yesu atari ko nk'aho twasize imiryango yacu tugasiga amazu yacu tugasiga ubutunzi bwacu tugasiga abafi yacu tugasiga ubutunzi bwacu tugasiga ibyacu tukagukurikira ubu ngubu bizagenda guta amaherezo n'ayahe birekana ko numva Petero yagifite ikibazo cyo kuvuga ati iyi bintu koko ndabona bisa nk'ibifatika ariko hari ikintu kiri mu kuburamo rwose hari ikintu ubona gisa nk'igituzuye mbese ugasanga bafite kitasobanutse ugasanga bafite utuntu tw'utubazo tudafite udusubizo bakajujura umwanya umwe atari ku mukuru mwinda muri twebwe neza uzaba mukuru koko turi aha ngaha ubu mbese bafite utubazo nk'uko ngubu twinshi tudafite udusubizo ariko uyu munsi ndagira ngo tuganire ku ijambo ryo kuvuga ngo Yesu nubwo atarakwishyurira uko angana nubwo utabona gukomera kwa Yesu kose uyu munsi nubwo utabona imbaraga zose za Yesu uyu munsi nubwo umuziho agace kuko Yesu yabaye amayobera ntabwo abantu bamuzi rwose Yesu nanjye babwira gutya hari ibyo ntazi kuri Yesu tumenya hagace kuko Yesu ni Imana nubwo yicishije bugufi akigira umuntu hano kajya bibeshya ngo ari kubona umuntu Yesu ni Imana nubwo abigishwa ba Yesu bari mu ihurizo rya buri gihe bagashaka kumenya ko akabona ntibamumenye nanone hari akantu kabuze mbese bagashaka uburyo bamumenya rwose uko yakabaye ko ugasanga ntabwo abihishuriye ku buryo bwose kuko nubwo turacyategereje guhishurwa kwe n'ubundi kuko ngo nahishurwa tuzasa nawe ni ukuvuga ngo Yesu impamvu abantu batanamwizera uyu munsi bamwe bakoresha ubwenge bwabo bagasaba ntibamwumvise bakabivamo kuko bitekereje cyane ukafilozofa cyane ushaka kumenya Yesu ntabwo ushaka kumumenya kuko Yesu kumumenya ni ukugira umutima uciye bugufi ukaba humble ugafashwa n'ijambo ry'Imana uko rimuvugaho nibura ukamenya ibyo umumenyaho ushingiye ku ijambo ry'Imana udakoresheje mind udakoresheje gutekereza no gukoresha ubwenge bwinshi no gushushanya no gukoresha uburyo wize mu ishuri buhamba ntabwo ushobora kumumenya niyo mpamvu abantu bari abacanze kuri Yesu kuvuga Imana ngo hariho Imana ibyo nta muntu utabizi ko hariho Imana ariko kuvuga ngo tumenye Yesu tumumenye ko ari Imana ubyumve winjiye mu ijambo ry'Imana niho wishurirwa bimwe na bimwe icyo kintu ko afite n'amazina menshi Yesu afite amazina menshi cyane Yesu yitwa umwana w'Imana akitwa umwana w'umuntu akitwa umutsima w'ubugingo akitwa umucyo w'isi afite amazina menshi bitewe na n'icyo Bibiliya ibashaka kumuvugaho Yesu rero kumumenya n'ubu turacyashakisha ubwo twamumenya neza ariko ntago biracyacagase ntago turabona n'amaso yacu urumva hari ikintu kibuze n'ubundi byanze bikunze Yesu abigishwa be uko babanye mu mubano mwiza mu busabane bwiza ariko hari ibintu batari basobanukiwe bafitemo nk'ibibazo bigenda bizamuka bagenda bamenya agace kandi nanone kuri Yesu bamenya kandi kuko urumva byatangiye bavuga tubonye umuhanuzi ubundi hazamo ngo tubonye umuntu ugiye kuba umuyobozi umutegetsi iyo ndashyiraho na guverinoma y'abajuwifu ashyiraho guverinoma y'abisirayeli ubwo noneho bamwe bajyamo bashaka n'utwanya imyanya y'ubuyobozi muri ubwo butegetsi bugiye kuvuka bagezemo bafatirwamo basanga mu by'ukuri ahubwo bari kumwe n'umwana w'imana ubwo bagenda bahinduka gato mu myumvire bigeze aho babona
wa muntu bari bizeye ko giye ku mutegetsi barabona arafashwe yo baramufashe baramubambye apfa bayobona ko apfuye rwose barabihuye barahamya uko babonye ko Yesu apfuye kuko umusaraba yapfuye atihishe babonye ko apfuye kandi cyane ko n'umurambo we babumanuye bajya kuwuhamba nabyo barabimenye byose noneho aza kuzuka aje kuzuka hakantu nuko kiyongereyeho bavuga ati ariko nubwo twari twihebye ko bamwishe ariko kubazutse yes uyu muntu n'umwana w'Imana hari mu myumvire yabo hari ukuntu byakuze nanone batako ko baramwishe kwa duhombye ariko yazutse none ubwo azutse ndiyakana ko mu kwicwa yatumwibeshya abo bigasa umuntu kuba atuzukanye abazukanye abantu bamwishe nuko atari umuntu usanzwe ni Imana kuko umwana w'Imana hari ikintu cyongereye mu myumvire yabo none basa nk'abakomeye none mu kwizera kwabo hari ikintu cyongereyemo kinini cyane noneho umunsi umwe rero niho tugezeho uyu munsi Yesu abajyana ahantu hitaruye nk'hariya ababwira amagambo yo kubasezeraho no kubabwira nyine ko mu by'ukuri ari kumwe nabo iminsi yose ko badakwiye kuzajya biheba ko ari kumwe nabo iminsi yose ibyo ngibyo arabivuga ababwira n'itegeko ry'uko bagomba guhaguruka bakagenda ubutumwa hirya no hino kubahereye i Yerusalemu byose rero babwira bagiye kubona ubona umuntu bavuganaga atangiye kuzamuka none se babona arazamuka abazamuka mu maso yabo babona yongeye kuzamuka babona azamutse rwose cyane babona kugeza babona ageze ku gicu tibiti katumwibeshya buti noneho turasobanukiwe turasobanukiwe tabudeke n'umuntu utwigisha ibindi kuri Yesu burya Yesu ni Imana barabyemeye rwose but ni Imana rwose noneho ntabwo dukeneye no gusoma ibitabo by'imizingo yabagaho ntabwo dukeneye kubwirwa n'umuhanuzi uwo ari we wese tumenye neza ko mbega twari kumwe n'Imana tutabizi buriya kuri Pentecote bariya bantu bariya bigishwa bari bamaze kuba abandi bantu twavuze ati umuntu twabanye nawe tubona ari umuntu baramwisha kuko tubona baramwisha arapfuye tubona arazutse amaze kuzuka tumubona noneho azamutse nta muntu umuteruye arazamurwa kugeza ku gicu kugeza tumubuze agiye mu ijuru bati ni Imana noneho ibyo kugira ubwoba byavuyeho byo gutinya abantu byavuyeho ba Petero barahamya bati wa wundi mwishe bakabivuga bati wa wundi mwishe niba duteye gukora ibi ngibi muri mukubona ndumva bari bafite imbaraga bati nubwo tutamubona n'amaso yacu ariko twaramwiboneye neza n'amaso yacu ko agiye mu ijuru azamuwe akajya mu ijuru twaramwiboneye Yesu azamuwe ajya mu ijuru nta gushidikanya n'Imana bakaba bati noneho nubwo batwica nako zatujyana nako zatujyana kuko imbaraga zamuzamuye hariya azadukwereka n'ubundi nako tuzamure iby'isi babitesha agaciro ibintu by'ubwo babivaho noneho baba abantu bakamiritse mu guhamya bahamya bashingiye ko babonye Yesu n'amaso yabo azamurwa ajya mu ijuru ntekereza ko kubona Yesu azamurwa ajya mu ijuru ku bigishwa ba Yesu cyabaye ikintu kiruta ibindi byose mu myizere bari bafite kibakomeza mu bugingo kuko kuzuka koko ni ikintu gikomeye ariko kubona n'amaso yabo Yesu azamuwe akazamurwa bamureba akarinda aminuka akagenda bakabona agiye mu ijuru bahise bagira imyumvire noneho bagize imyumvire mishya ivuguruye yo kumenya ibintu binjiyemo ibyo ari byo n'uwo bari kumwe uwo ari we uyu munsi banabandi abigishwa ba Yesu bakiri kumwe na Yesu babonaga ari ibintu bisanzwe ariko n'umuntu yenda kuko udasanzwe ni iki ariko aho
byageze Yesu azamurwa byabahaye imyumvire mishya yo kumva ko mu byukuri Yesu wa wundi batekerezaga uko bamutekerezaga atari ko bimeze ahubwo Yesu adasanzwe Yesu ni Imana ndibira ko bari kuvati hari ko agiye tushidikanya tukagira kwizera guke tukamubaza n'ibibazo bipfuye by'amafuti iyo tuza kubimenya mbere uriya Yesu yaza kubihishurira azamurwa ajya mu ijuru ndetse kuko ntabwo ari kwikora gutyo kandi ari mu isi niho bari kumenya uwo bari kumwe uwo ari we noneho bakagira n'imyumvire yisumbuye akiri kumwe nawe ariko Yesu yabahishe cyangwa se bamenye Yesu uwo ari we anagiye ni ukuvuga ngo hari ibyo bicujuje byinshi hari bimwe bijyanye n'ubuzima bwabo cyangwa se n'ukuntu bakoranye na Yesu bashobora kuba baricujije batiyo tuza kubimenya mbere y'igihe uzonza kumenya ko Yesu agikomeze uzi ko ntari kumwe hagati cya gihe birashoboka ko Petero yibaje ati iyo uza kubimenya cya gihe rwose ntabwo ndi kubona mwihakanye ndakavuga ati iyo uza kumenya ko Yesu tubonye azamurwa ari uko nguko yari ameze koko hari byinshi bibajije by'utubazo bati turicujije iyo tuza kubimenya mbere y'igihe we uko tumubonye azamurwa we tumenye ko ari Imana we ariko turete babimenye deja agiye ni ukuvuga ngo ndagira ngo mbabwire ijambo uyu munsi ni ijambo rigusaba kwemera Yesu no kumuha agaciro no kumwubaha nk'Imana nubwo hari byinshi utaramenya kuri we ni icyo ushaka ntimutegereze kuzabona Yesu azamuwe ku gicu ndavuga mu bundi buryo bw'imyumvire mwitegereza Yesu uzamuwe ku gicu kugira ngo mubone kumwemera no kumuha icyubahiro gikwiriye ahubwo musa nk'abayibona mbere y'igihe atarazamuka ku gicu mumwemere ubungubu uko mumuzi ku kigero ugezemo umenya Yesu muha agaciro nk'aho uri kubona azamurwa ajya mu ijuru mu buryo bw'umwuka Yesu mufate nk'Imana umwubahe nk'Imana umwubahe nk'uko bamubonye azamurwa mu gicu umwubahe gutyo nubwo utarabona ibyo ngibyo byo byisumbuye Yesu ngo abe yabiguhishurije umuhe agaciro n'icyubahiro cye nubwo utarabona byinshi atarakwereka hari byinshi mu buzima bwawe atarakugezaho ariko mwizere nk'aho wabigezemo kuko uzabigeramo kuko baza kumenya ko Yesu bazamubona igihe kimwe ari kuzamurwa hari bimwe batari gukora mu kubana kwabo na Yesu ibibazo by'amafuti bimwe bamubazaga ntibari kubibaza gushidikanya no kugira ntibari yewe na Yuda ubwe ntari kumugambanira ahubwo Yesu yakweretse urwego rwo hejuru rwe n'uwo ari rwerekanye ku isi abantu bose bapfukama umunsi umwe ngo hari yazagaruka ngo amavi yose amupfukamire bazamubona ntawe azabwira ngo mpfukamire uko uwo bazamubona bazibwiriza uzumva wapfukamye atabigusabye na satani ubwo azapfukama nubwo atajya amwubaha ariko ukuntu Yesu azaza icyo gihe ngo amavi yose yavuga amavi yose na satani arimo nawe azapfukama yabishaka atabishaka n'ibiti bizunama bipfukamye n'inyanja niba zizapfukama simeza ko ibintu byose bizapfukama amazu azapfukama ibiti bipfukame abantu bapfukame inyamaswa zipfukame intare zipfukame inzovu zipfukame ibyatsi bipfukame ibintu byose bipfukame kuko bizabona Yesu aje mu cyubahiro cye cyose sizahinda imishyitsi bazapfukama bazapfukama tuzapfuka abantu bose bazapfukama ibintu byose bizapfukama ibyaremwe byose bizapfukama amina Yesu rero mwitegereze icyo gihe tuzapfukama mumwemere uyu munsi kuko gukomera ko kurahari ntawa kumwaka nta kudeta izaba kuri Yesu ntawe uzamwaka ubutegetsi bwe ntawe uzamufata ku ngoma ibyo rero bizaba dutegeye tube muri ubwo buryo bwo kumubona gutyo mu bunini bwe nubwo tutarabona bwose
tubemo muri ibyo bihe bizaza uyu munsi tubeho mu bihe tubeho uyu munsi nkaho turi mu bihe bizaza kuko tumaze kumenya yuko Yesu agenda yihishura gake gake ariko ubwo tubwire tumenye iri banga tumwemere mbere yuko anatwishura uko yakabaye yego Yesu ashimwe amen amen Yesu wacu ni mugari Yesu ni munini Yesu umugabo uteye ubwoba Yesu ateye ubwoba ngo natunguka ngo ibintu byose bizapfukama abavi bose azapfukama eh bose bavuga ngo ni iki ngo ninde ngo ni umwami haleluya umwami bazibwiriza yes Nta nta repetitions zabaho ngo banze batoze abantu uko bazavuga bamubonye. Ngo ni mu mubonde ngo muzavuga ngo ni umwami reka da. Uzumva wabivuze. Uzumva wabivuze wabishaka utabishaka. Yes. Ibyo bintu byose bizagira gute? Uyu munsi ijambo nabazaniye Imana yampaye no kugira ngo Yesu nubwo atakwishura ku rwego rwo hejuru mwemere uyu munsi mu kigero umuziho. Amina. Kuko uko ateye uko angana ni kunini cyane yes ntabwo akumenye uyu munsi abigishwa ba Yesu babonye azamurwa baravuze bati tuza kubimenya mbere bigumeka twa kuri umuntu umeze kuri ya mbese bagize tubaze kwira bati yo uzi ko twari kutumwibeshaho azamuye tumureba gutya agiye mu ijuru gutya tumureba abazamukira imbere gutya azamuka gutya azamuka gutya arinda mbenuka eh bati twa kuri umuntu umeze gutya ariko ntabwo ntabwo yuko kimubwira mugaruka yashije yagiye uretse ko mu buryo bw'umwuka n'undi yagarutse muri bo yari kumwe nabo ariko yavuga ati mureke ibiza nuko ngenda yes kuko ni ngenda nzabahereza umufasha umufasha rero n'umwuka we umwuka na Yesu nawe kiba batandukanye n'undi Yesu yagarutse muri bo noneho atari inyuma ngo bamone inyuma ariko yabaje amina mwo imbere yego kandi inyungu abagishwa ba Yesu bagize buriya aba nabo ntago ntako nta kubyibazaho aho kugira Yesu muri kumwe bagira Yesu uri muri wowe yego kuko Yesu Yesu muri kumwe bona kanazo yapfuye Yesu ariyo hirya mu murimo w'Imana irazara za gupfa kuko Yesu ntabwo ari aho ngaho yari ahandi hantu yo Yesu ari kumwe n'abantu gutyo gutyo hari byakwiba umugondo ariko Yesu ari muri wowe nta cyagutinyuka yego nuba Yesu yari kumwe n'abigishwa ariko aravuga ati ndaje yagarutse muri bo noneho mu buryo bw'umwuka aba muri bo imbere tugiye gusenga Imana Yesu aduhishurire uwo ari we nubwo ari byinshi tumutegerejeho dutegereje kumenya kuri we dutangire tumuhe agaciro ke tumuhe icyubahiro ke nubwo ari byinshi dutegereje guhishurirwa twe kumera nk'intumwa ngo tubona agaciro ka Yesu nuko tumubonye azamurwa ku gicu ahubwo tukamenye mbere y'uko anazamurwa tumenye gukomera kwa Yesu mbere y'uko agaruka tumupfukamire uyu munsi mbere y'uko ibyaremwe byose bizapfukama dutangura ngo tumupfukamire twebwe aho uyu munsi dutangura ngo tumupfukamire twebwe gutegereza kiriya gihe cya rusange ubwo ibintu byose bizapfukama ku neza no ku nabi bizapfukama bizapfukama ntabazinginga kuko zazameze nk'intare ngo imeze gute iteye ubwoba ese bajya ngo zapfukama hari imishyi cyane ibaye uzaba ati nta kintu naguretse gupfukama ukuntu umubonye wumva wapfukamye urumva uyu munsi dukwiye kumupfukamira mbere y'uko haza icyo gihe kimeze gutyo dusenga Imana mwami Yesu tugushimiye ijambo ryawe abigishwa bawe mwarabanye ariko bagiye baguhishurirwa gake gake ubunota wa nyuma bakubonye uzamuwe niho bavuze bati kwari kumwe burya n'umuntu umeze gutya none bamenya ko rwose kuko uri Imana nyamana rwose muri bo noneho byisetingamo ko bari kumwe n'Imana ariko yenda batasobanukiwe iyo baza kumenya ko iyo baza kubona muri iyo sura uzamurwa ujya mu ijuru hari byinshi batari kwibaza nk'ibibazo hari mu buryo bwo kubaho batari kubaho muri icyo gihe ariko ntacyo bitwaye byose bakomeje bakora umurimo we kandi noneho bakuzi byuzuye ndasaba mwami Yesu kugira ngo ubwoko bwawe bumvire ijambo tukumenye Yesu tumenye imbaraga zawe no gukomera kwawe mbere y'uko nabigaragaza tukubahe tugwikibaho cy'Imana kuri Imana mbere y'uko ibyaremwe byose bizanapfukama icyarimwe byose tukatugupfukamira uyu munsi kuko uri umwami Yesu uri umwami
tugupfuka buri umunsi mbere yuko hazabaho nuriya munsi wa rusange abantu bose bazapfuka bane kugira ngo byose bigapfukama kwetuwe dupfukamye uyu munsi tube dupfukamye aka kanya kuko uriwo gupfukamirwa uri Imana ikomeye uriwo gupfukamirwa uriwo kubaha Yesu ndasabye kujya mu ijambo rigira ku bantu bose bazavyumva bose bazabasha gufata umwanzuro wo gupfukamira kuko uri Imana uriwo gupfukamirwa byamaje mu izina rya Yesu Amen.